ntabwo dukizwa ngo bibe bigeze bibe birangiye wa mugani. Ahubwo biba bitangiye. Iyo dukijijwe biba bitangiye ibiki ubuzima bushya. Nyamara ku bijyanye n'urubanza rw'iteka biba bigeze bite? Biba birangiye. Ku bijyanye n'urubanza rw'iteka iyo umuntu akijijwe biba birangiye. Ntabwo umuntu akizwa kabiri. Kandi reka mbabwize ukuri, Yesu yemeye guhitamo umusaraba ubw'ibyishimo byamushyizwe imbere. Kandi ibyo byishimo byamushyizwe imbere ni ibihe? Ni wowe wicaye aha ngaha niba ubyizera kandi niba ubyemera. Haleluya! Uwo mwuka ntabwo yamutanze umugeni umwe yaramucuncumuye. Twakire pasiteri kugira ngo yiyumve ikaze nawe adufashe twakire iteraniro ndetse n'abashyitsi baba bifuje guterana natwe igitondo cy'uyu munsi. igitondo cyiza kuba tudaherukana nkabayeme, igitondo cyiza ku bashyitsi bacu, igitondo cyiza kuri buri wese. Uyu mwanya ni wa mwanya nyine duhuriraho kubw'impamvu imwe. Hano ntabwo duteranwa n'impamvu ebyiri. Impamvu imwe ituzana hano ni ugusabana hagati yacu ariko tugaragiye umwami wacu. Muracyumva neza? Ni ugusabana hagati yacu dusangira ibya data nka bene data nk'abavandimwe. Ariko uko guterana kwacu tukazirikana ko hari uwo tutabona ariko watubona. Uwo akaba ari we mwami wacu, akaba ari nawe mpamvu yo guterana kwacu. Kuko uwo nguwo atari aha ngaha ni ukuri twahindura n'izina. Tugashyiraho amashyirahamwe meza bivanze. Shyiraho izina bijyanye n'umushinga wacu twize neza, umushinga kandi ushobora kutubyarira inyungu. Nabundi impamvu imwe tuzana aha ngaha ni ukugira ngo dusabane ariko kandi tugaragiye umwami wacu. Uyu mwanya rero ni umwanya wo kwakirana. Kugira ngo mbanze nakire uwitwa umushyitsi uzi ko aribwo bwa mbere ateranye natwe uyu munsi. Arahaguruka atubwira amazina ye, abaturutse, tumwakire, hanyuma tube tumukinguriye umuryango. Tube tumukinguriye umuryango, tube tumuhaye uburenganzira nawe bwo kwisanzura hagati ya bene se. Niba hari ikintu Imana yamucishijemo, kuko hano nta kamaro uhari. Nta kuvuga ngo kanaka ngo ni ugomba kuvuga, nawe ugomba kuvuga. Utavuga se ntabwo wowe wavutse ubwa kabiri. Utavuga uri mu rwaso. Hano ntabwo ari kwa kanaka. Hano buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga. Ariko kandi tukavuga tuziga. Ikinyarwanda muracyumva? Tukavuga tuziga. Kubera iki? Kubera yuko atari buri kintu kivugirwa aha ngaha. Ibyo kuvugwa byo ni byinshi. Hano tuvuze ngo tuvuge, hari abantu bazi kuvuga hano. Bashobora kutubwira ibintu n'ibyo kwaduza bakabitubwira. Ariko hano nta kindi tuba tuvuga iby'Imana. Iby'Imana rero ni bya bindi byubaka ubugingo. Iby'Imana ni bya bindi bimara inyota n'inzara mu bugingo bwacu. Iryo ni ryo jambo ry'Imana rizima. Apana yandi twafashe mu mutwe. Hari ibyitwa ijambo ry'Imana twize mu mashuri. Hari ibyitwa ijambo ry'Imana twumvise no ku maradiyo cyangwa se na hehe. Hari ibyo twafashe tubishyira mu bwonko, tubishyira mu mutwe. Ibyo ntabwo ari byo turi kuvuga. Kuko ibyo nabyo tubigiyemo hano haba gatogo.
buri wese yavuga ibyo yumvise kwa kanaka, undi akavuga ibyo yasomye muri Matayo, undi akajya mu Kuva, undi akazana ibyahishuwe, mbese buri wese ibyo yafashe akabizana ahangaha. None ugasanga tuvuye ahangaha tuhavanye ikintu cyitwa kavuyo gusa, nta kintu kizima cyubakitse mu bugingo bwacu. Ariko icyiza cy'ijambo ry'Imana, icyo nkundira ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana ryo ntabwo rigira akamenyero cyangwa se umurongo cyangwa gahunda runaka, ntabwo rigira amahame runaka rigenderaho n'iki ku buryo oya. Ijambo ry'Imana rizira igihe, mbese riza rifite impamvu kandi mu gihe cyaryo. Muri iki kintu ariko sinzi niba uko ndi kucyumva, ariko namwe mucyumva. Nshobora kutabivuga neza, ariko yaba mwabyumvaga nk'uko mbyumva. Ijambo ry'Imana ni umutsima w'ubugingo, sibyo? Umuntu ugabura rero, umugabuzi mwiza, umugabuzi mwiza ni wa wundi uzi igihe umwana ashonje kandi akamenya n'icyo akwiriye kurya ku kanya. Niba ari mu gitondo, usibye abantu b'abagorozi, abagorozi nibo nabonye barya ibiryo mu gitondo, cyangwa bararya mu gitondo. Abagorozi narabibonye ahantu i Bujumbura, nahuye n'umugorozi umwe w'ino, ahurira n'umugorozi umwe w'ino, duhurira ku mugabo umwe w'inshuti yanjye, ubwo twari tuzindukiyeyo na Pastor Andre uriya w'Imahanga. Noneho mu gitondo tugeze saa 2, dusanga ameza aruzuye. Ibana ameza yari yuzuye kweli, imiceri, ibitoki, ibishyimbo, inyama ntazazira, ariko harimo ibintu, hari ibiryo ureba ukabutwera. Barandi basise ibiryo mu gitondo byagenze bite? Abantu baburaye byagenze gusa ni waburaye kwera ibyo mu gitondo. Urumva rero sinzi wenda bafite gahunda yabo, sinzi ukuntu babigenza, ariko ubu nicyo tumenyereye twebwe nuko mu gitondo wifatira icyo bita petit déjeuner. Nose ka petit gira urabyumva nawe, n'akantu koroshye kanuga ka cyayi na tartine, mugati, size wenda ka bleba, n'ibiki tuntu mbese tworoshye mu gitondo. Abandi binywera agakoma mu gitondo, agakoma akirirwa ameze neza, saa sita akabona gupakira ibiryo bye. Ariko abandi bo babikubita mu gitondo sawa sawa, ariko abana bakarya kwe imbuto zaraho bintu, mbese ameza yuzuye kabisa. Kandi ubwo ni bangahe? 3. Ari 3, noneho tuje twiyongereho turi 2, bano tugiye kuba 5. Ariko ndababwiza ukuri, twebwe nta nubwo twariye. Ntabwo turero mu twihanganire kabisa. Ari ka cyayi muduhe, twimere ka cyayi gusa, basi nta wabishobora. Ibyo bya mu gitondo gutya, tarakoze tizi, tarabyigiye cyangwa se tarabyitoje, ntabwo wabishobora. Rero icyo navugaga ni uko umuntu ugabura neza, umuntu uzi neza kugabura, amenya igihe cyo kugabura, akamenya uwo agaburira. Ntabwo wafata umwana w'amezi 4 utangire kumukatira ubugari bw'amasaka. Tamika umwana w'amezi 4, fatiri umwumbati, tamiki. Ubu ntabwo ari umugabuzi. Mu by'ukuri ibyo ni ibiryo nabyo, yego ntitubyanze, ariko se ibyo biryo birakwiye kuri uyu mwana kweli? Niba rero umuntu agira ubwenge bwo kumenya ngo iyi niyo ndyo ikwiriye, umuntu akabimenya, akamenya ati iyi niyo ndyo ikwiriye uyu mwana cyangwa se uyu muntu. None Imana bite? Wumva Imana ariyo yapfa gufata ibyo ibonye byose igatamika abantu bayo? Ntibishoboka. Niba rero duhuye ku bw'Imana, duhujwe n'ijambo ry'Imana, bene data, reka mbasabe twitonde. Umugani w'umubwiriza, umubwiriza ati nujya mu nzu y'Uwiteka jya urinda ikirenge cyawe kirinde. Noneho winjizwe no kumva
apana gutamba ibitambo by'abapfapfa. Ni mu nzu y'Imana hari ikindi kikujyanyemo, ntugiye gushakamo kawunga, nta muceri urimo, ujyanyweyo n'ijambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana rero mureke ribe ry'Imana nyine, apana ibyacu. Nuzana ibyawe, narababwiye ahangaha, umuntu uzanye ibye hano arumvikana tu. Abantu mubona bicaye ahangaha ubu bicaranye ikintu mu mitima, baragushungura kuba uyu muntu aduteje haleluya zishyushye, ariko mu by'ukuri nta buzima ndumvamo, ntabwo ndi kumvamo uburyohe bw'umwuka, nta hishurirwa ririmo, ahubwo aduhaye ubumenyi gusa. Ko nshobora kuzanga nkabasomera ibyo nize muri teoloji, abwira ukuntu isi yaremwe, ukuntu ukabyumva ukavuga uti kweri arabizi kabisa, uyu nguyu arabizi, ariko se ibiki? Ni ikindi azi, ntabwo ari ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryo riza ari fresh, sinebabwira ukuntu riza ari fresh. Urabona ushobora gukama amata meza kabisa aryoshye n'iyi, ariko uko amasaha agenda atambuka amata aragenda ahindura sibyo? Iyo bigeze ku mugoroba bayita umubanji, sibyo? Amiri umubanji nayo yaraye, numva haramirire hakaba n'umubanji. Iyo birenze ku mubanji bihinduka iki? Ikivuguto. Bo byarenga ikivuguto, ntabwo biba bikiri amata, bihinduka amacunda, bivangura n'amata. Bo byarengaho bikaba iki? Abakubere. Mu by'ukuri oya mubyumve neza kabisa, ibi bintu turabivanga mu buryo bw'umwuka, nyamara mu mubiri ntibivangika. Mu mubiri birasobanutse, hari ibiryo abantu batarya, hari ibiryo abantu bajugunya, ariko ikibabaje ubu ngubu ni uko nta kijugunywa. Mu mwuka baramiraza zose, umuntu araza akisaranga aho ngaho, Imana yambwiye ugiye kunguka umubona, maze karindwi ku musozi, yewe ibyo byose umuntu akamenya, yaba wakaza undi. Imana impagurukije muri iyi minsi kugira ngo mbabwire. Utubwire iki? Ntacyababwira, ahubwo arabumvisha ukuntu yasizwe amavuta ya 5. Ibyo byose abantu bamire. Bana b'Imana, niba duteranye tube maso, ntitupfe kumiraza buri kimwe. Twazanywe n'ijambo ry'Imana, nta kindi cyatuzana. Nutuzanamo ibyawe ebana, ni ukuri urabutugoye, nitunananirwa kuguterura ngo tukujugunye hanze, ariko umenye ngo uratubabaje. Dutakarije umwanya, utwiciye uburyohe, uratuvangiye, bo nta kundi twakugenza. Ariko nyamara nitumara kuguhugura 2 gatatu, hari icyo Bibiliya ivuga. Ijambo ry'Imana rigomba kuba rivuye ku Mana nyine, ari rizima, rifite imbaraga, rije kumara inyota iri mu mitima yacu, kuko Imana nizi icyo dukeneye. Uko turi aha ngaha twese, nta muntu n'umwe uzi inyota y'undi, ntawe uzi ikibazo cy'undi. Ijambo ry'Imana rero iyo riza ari igisubizo cy'ibibazo byacu, buri wese ku giti cye. Ashobora kuvuga ijambo rimwe, ukaryumva ukwawe, nkaryumva ukwanjye, kandi twese bikatugirira umumaro. Imana ni igitangaza. Imana izi gukora ibintu byayo neza. Ntabwo rero duteranirije hano gusa, ntabwo uri hano kubw'impanuka. Hari impamvu yatumye uyu munsi ugaragara aha ngaha. Ushobora kuba aribwo bwa mbere, ushobora kuba hasanzwe, ariko kandi uko byamera kose umenye ngo
ntabwo ari kubw'impanuka urahangaha, hari icyo Imana yaguteganyirije. Ushobora kuba uje gufashwa nk'uko waba uje gufasha, Imana ishobora kugukoresha kabisa, ikakunyuramo ukatubwira ijambo twese tukava tuvuga Imana yatugendereye uyu munsi. Si ngombwa ko mbabwira ngo Imana yantumye, nimvuga icyo Imana murabyibwira tu, muramenya ngo uyu muntu Imana yamuntumyeho kweri kabisa. Ariko niba umuntu atangiye kukubwira ukuntu Imana saa 9 yavuganye nawe, jya utangira gufata feri gato gatuye, gutuye umuntu ashaka kumbwira ibye, imitwe ye ashaka kumbwira. Mubwira iby'Imana niba ari uw'Imana kandi akaba ari Imana yagutumye ngo Imana arabyumva neza. Avuga ati uriya muntu ashobora kuba yahanuye atabizi. Niyo ikigura ko atabizi, yanze kukubwira ko yatumwe, ariko yarazi nyine icyo yatumwe. Kuba yavuze icyo yatumwe rero kandi kikaba ari icy'ukuri, Imana nayo yaragihamiriza mu mutima wawe. Mureke rero tuva aha ngaha tunyuzwe, tunezerewe, kugira ngo ejo tuzabone akabaraga ko kutugarura aha ngaha. None se wava hano ntacyo kigufashije, ejo ukahagaruka gukora iki? Ngo bigende bite? Uwo mwanya utakariza iki? Reka twakire abashyitsi, hanyuma dutangire dusangire ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Niba aribwo bwa mbere ugeze aha, si bwo bwa mbere, tubwire amazina yawe nawe uturutse. Undi waje none nawe barahaguruka atwibwire. Zamureho kandi Unogeye Candide aturutse Kicukiro. Imana iguhe umugisha mama. Candide aturutse Kicukiro. Mukayiranga Fortune aturutse ku Gisozi, natumiwe n'umutware wanjye, ariko najyaga nkunda no kubumva kuri radiyo, nanjye nkamubwira ngo ndifuza kuzamubona, none nanjye naje kumubwira. Mbese yorosoye uwabyukaga. Mwakoze cyane. Amen. Nitwa Elise Dusenge, namwumvise kuri radiyo, numva ndabakunze. Imana iguhe umugisha. Elise uturutse ahagana he? Imana iguhe umugisha Elise. Uyu ni umuryango wanjye. Reka yego. Imana ibahe umugisha nuko. Urabona ukuntu twungutse bene data ku Muyumbu. Ku Muyumbu murahazi mwe? Hano hari abantu batahazi. Yitwa Uwase Sandra. Mutesi? Uwase Sandra. Uwase Sandra. Aha. Nanjye natuye inshuti yanjye. Uzi inshuti yanjye. Inshuti yawe ni? Okay. Uwase Sandra. Uwase Sandra nawe afite inshuti ye hano yamutumiye. Urabona abandi bose ni abasanzwe. Sawa? Mama, wowe si wo bwa mbere ugeze aha kwiga? Ni ubwa kabiri witwa Deborah. Mukamunazi Madu. Okay. Madame Claude nawe turamubona hariya. Nawe Imana yamugiriye neza. Ubona ko ari umugore ukeye umeze neza, nuko Imana yamubohoye. Mama uraza kuduguhamya nawe kandi. Ubu rero tugiye gusangira. Hano nababwiye ko nta wifata niba koko. Sibo bwa mbere ni ubwa kabiri. Barya witwa nde? Uwimbabazi Marie Ange. Okay. Hari umushyitsi se dusize? Imana ibagire neza rero. Tugiye gusangira
icyahase umutima wanjye, reka mvuge icyahase umutima wanjye nicyo ngiye gushyira ahagaragara, noneho namwe muraba mufite uburenganzira bwo kugira icyo mukivuzeho. Reka nze kibasomere, wenda ndanakibasomera nicaye kugira ngo mubyumve neza mutuje. Tugiye gusoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito, igice ni cya 3. Urwandiko Pawulo yandikiye Tito, igice cya 3, turasoma duhereye ku murongo wa 4 tugeze warangiza icyo gice cyose, nako ari cyiza kiryoshye kubi. Yoriya iyo bibaye byiza cyane bikarenga bihinduka. Rumva hano turasoma igice cya 3, urwandiko Pawulo yandikiye Tito, igice cya 3, turahera ku murongo wa 4 tugeze ku wa 15 nyine, cyangwa dusoza icyo gice nyine. Aravuga ati, nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse, iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, ariko kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no guhindurwa bashya n'Umwuka Wera, uwo yahaye Yesu Kristo umukiza wacu kuducuncumuriraho cyane, kugira ngo dutsindishirizwe n'ubuntu bwayo, duhere ko tube abaragwa, dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Iryo jambo ni ryo kwizerwa, kandi ndashaka ko uhamya ibyo ubikomeyeho cyane. Kugira ngo abizeye Imana bagire umwete wo kumaramaza gukora imirimo myiza. Uhaca akarongo kuri uwo murongo wa 8, kuko turaza kuwutindaho cyane, kugira ngo ku rubuga ejo hari ukuntu twafashe umwanya uhagije ngo tubana ku rubuga rwa WhatsApp kuvuga iri jambo, guhuza kwizera n'imirimo. Nongeye gusubiramo umurongo wa 8 ngo iryo jambo ni ryo kwizerwa, kandi ndashaka ko uhamya ibyo ubikomeyeho cyane, kugira ngo abizeye Imana bagire umwete wo kumaramaza gukora imirimo myiza. Ibyo ni byo byiza, kuko bigira icyo bimarira abantu. Murongo wa 9, ariko ibibazo by'ubupfu n'amasekuruza n'intonganya no kujya impaka z'amategeko ujye ubizibukira, kuko ari ntacyo bimaze kandi ari iby'ubusa. Nihagira uwirema ibice, numara kumuhana ubwa mbere n'ubwa kabiri, ntukamwemere, kuko uzi yuko umeze atyo agoramye kandi akora ibyaha yicira urubanza. Nimbutumaho Arutema cyangwa Tukiko, uzagira umwete wo kunsanga i Nikapoli, kuko ariho nagambiriye kumarira ibihe by'imbeho. Ugire n'umwete wo guherekeza neza Zena, umuhanga mu by'amategeko, na Apolo, kugira ngo batazagira icyo babura, kandi abacu nabo bige kumaramaza gukora imirimo myiza, babone uko bakenura ababikwiriye, kugira ngo abacu be kugumbaha. Abo turi kumwe bose baragutashya. Ntahirize abadukunda dufatanije kwizera. Ubuntu bw'Imana bubane namwe mwese. Amen. Haleluya. Amen. Aya magambo niyo ngira ngo tuganire. Ni amagambo y'urufunguzo. Iri jambo urufunguzo rufungura kabisa ubwonko, ubumenyi bw'umuntu w'Imana. Urabona, gukizwa ni kimwe, sibyo? Gukizwa ni kimwe, ariho kubaho ubuzima bw'agakiza ni kimwe. Amen. Ntabwo dukizwa ngo bibe bigeze bibe birangiye wa mugani, ahubwo biba bitangiye.
iyo dukijijwe biba bitangiye ibiki ubuzima bushya ubuzima bushya bwo muri Kristo niho buba butangiye. Nyamara ku bijyanye n'urubanza rw'iteka biba bigize bite? Biba birangiye. Ku bijyanye n'urubanza rw'iteka iyo umuntu akijijwe biba birangiye. Ntabwo umuntu akizwa kabiri. Kandi reka mbabwize ukuri, ntabwo Imana ari umuswa. Imana si igicucu kugira ngo ikize umuntu izi neza ko ejo azongera akagwa, ejo bundi akagaruka, none ejo bundi buriya akongera akihana akagira, ejo bundi buriya akongera akagwa. Iyo Mana ntabwo itanga umwuka wayo ngo iwugeze. Ruba itanze bitanze kandi bizi nkaho bitumye itanga. Uwo mwuka ntabwo yamutanze imugeze ngo yaramucuncumuye. Reka turakomeza tuganire, turakomeza tuzavuga, ariko nagira ngo mbabwire ngo gukizwa ni kimwe, ariko kubaho ubuzima bw'agakiza ni ikindi. Kugira ngo aho ngaho niho twuririra tugenda tuganira dusangira ijambo. Uzumvise ute? Ni koko Imana yaradukijije, ariko abo bakijijwe ni nabo babwiwe icyo bagomba gukora. Aya magambo ntabwo ari kubwirwa abapagani, arabwirwa abakristo. Reka rero mbaho umwanya, wenda ndaza kongera gufata ijambo nyuma, ariko dusangire aya magambo wiyumvise mwiki. Imana ibamugisha. Ariko ngoma yanesheje urupfu yarumize muri umwami Yesu ari ku ngoma ari ku ngoma yaranesheje urupfu yarumize muri umwami Yesu ari ku ngoma. Urupfu yameraga kugira ngo nurwe. Ni ikihe gihano yari afite? Nta gihano na kimwe yari afite cyatumaga agomba kujya mu rupfu, ahubwo umunyabyaha yaranesheje. Umunyabyaha yarabonye intsinzi, atubwiye ngo nimwongere mubeho. Turongera tubaho, twari twarapfuye. Imana ishimwe. Tugiye kwinjira mu mwanya wo kwisanzura, umwanya wo kutubwira ikikuri ku mutima, icyo Imana yagucishijemo. Ahangaha twakwakiriye, ntabwo ukiri umushyitsi, niba ari n'umushyitsi. Ni umwanya wa buri umwe wese kugira ngo adusangize icyo yumva Imana yamucishijemo. Haleluya. Ndashima Imana ko nahishuriwe ubuntu bw'Imana. Icyo nashimiraga Imana, dusome bw'Imana, urwandiko rwandikiwe Abaheburayo. Ntawe uvuga warwanditse, impamvu bivuze ni uko iyo usomye mu isoza rye wakeka. Nari ndetse rero mubabarire dusome urwandiko rwandikiwe Abaheburayo. Reka dusome ibice 12 umurongo wa mbere. Nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abanyabanga n'abatwe, biyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwe aho dutegekwa twihanganye, dutumbira Yesu wenyine, ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, yita ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Nuko muzirikane uwo wihanganiye ubwanzi bw'abanyabyaha bukomeye butyo, kugira ngo mudacogora mukagwa isari mu mitima yanyu.
ayo magambo tubarikiyeho ariko nagira ngo tutere agakorasi gatoya kavuga ngo abana b'Imana bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza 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 bambaye ubwiza bw'Imana. Nakibareka ni beza bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana. Barakomeye ni beza bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana. Amen. Amina. Yo, numva rwose ndimo guseka kandi mba numva atari ukwishushanya muri njyewe biba birimo rwose. Nishimira agakiza, nishimira ubuntu nagiriwe. Haleluya. Kera nahoze nitwa sinagiriwe ubuntu ariko ubu ngubu nitwa nagiriwe ubuntu. Haleluya. Kera niko nahoze nitwa nyiri uwo kurimbuka ariko ubu ngubu ndi umwana w'Imana kandi mfite umurage kwa data. Umurage kwa data niyo mpamvu mpangara kuvuga. Ubundi kera ntabwo nagombaga kuba navuga ariko ubu ngubu nahawe ijambo ryo kuvuga. Kandi ijambo si irindi nahawe, ijambo nahawe ni ukubwira abantu icyo Yesu yamboreye kugira ngo nabo niba ngombwa nabo bamwizeye. Haleluya. Amina. Kuko Pawulo yaranditse ngo muhumurizanye mubwirana ayo magambo, mumaranisha imibabaro kubwirana ayo magambo. Ubundi umuntu amenye ubutumwa bwiza ashira umubabaro akanezerwa. Ushira umubabaro ibyishimo bikinjira. Hari akaririmbo King James yaririmbye uyu muhanzi gaba ngo yanyambitse sinzi kuririmba ariko njya ngakurikira. Yanyambitse ubwiza bwe yanyogesheje amaraso. Nukuvuga ngo twebwe icyo twambaye ni ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana twambaye ni ubuhe? Ni ugukiranuka kw'Imana. Nibwo bwiza bw'Imana butagira akagero, n'ubwiza bw'Imana butarondoreka, n'ubwiza bw'Imana utabasha kubwira umuntu ngo ubashe kubusobanura neza nk'uko buri. N'ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana Daniel ngo yarabuhishuriwe ngo ubwiza bwe bumuhindukiramo ubuhe. Yabonye ubwiza bw'Imana babona araboze, abona ko Imana ariyo nziza. Natwe rero ubwo bwiza bw'Imana nibwo twambaye. Nibwo twambaye kandi nibwo twambaye duhisha isoni z'ubwambure bwacu. Umuti wasizwe ku maso yacu kandi twamuguzeho imyambaro yatunganirijwe mu ruganda. Ubu turambaye, turakomeye, nta kitunyeganyeza, turambaye, turakwese inkweto aribwo butumwa bwiza bw'amahoro butwiteguza. Twambaye ingofero ariyo gakiza ke. Ubwo n'ubwiza bw'Imana irimo kuvuga. Dufite inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Ubwo n'ubwiza bw'Imana. Dukenyeye umweko w'ukuri. Ubwo n'ubwiza bw'Imana. Twambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Ubwo n'ubwiza bw'Imana. Kandi ikigeretse kuri ibyo byose dutwaye kwizera nk'ingabo ariko tugenda tujimisha imyambi yose waba uwi yaka umuriro. Nta mwambi ushobora kutugeraho kereka niba utambaye ubwiza bw'Imana. Nta mwambi wa Satani ukugeraho. Ntawe wakugeraho utese kandi wambaye ubwiza bw'Imana. Nta mwana w'Imana ugerwaho n'imyambi ya Satani kuko yambaye ubwiza bw'Imana.
kandi iyo wambaye Imana ntabwo Satani yabasha kukugeraho, ibishoboka. Iyo ni Imana uba wambaye, hanyuma noneho ukanisha ugatsinda. Dusomye ijambo hano mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo rivuga ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo. Abo bantu babumvishije ngo ni abantu ngo kwizera, mbese kwizera niko kwabashoboje kunyura mu buryo banyuzemo, kwizera. Noneho uyu mwanditsi abandika aravuga ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambure ibituremerera n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba. Ndagira ngo tubanze tuvuge ku cyaha, kuri iki cyaha. Iki cyaha kibasha kutwizingiraho dukwiriye kwiyambura ni iki? Wakwibaza uti se ni ugusambana shenge twakwiyambura? Mbese ni ukuroga, ni ugutongana twakwiyambura, ni ukugira gute? Ariko iyo usomye neza usanga icyaha atari icyo, ahubwo icyaha cyabwirwaga abantu bagombaga kwiyambura ni igitekerezo. Haleluya. Kuko Yesu yerekana icyaha, ntabwo yerekanye ko icyaha ari igikorwa, yerekanye ko icyaha ari igitekerezo, ariko kutizera. Aravuga ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambure ibituremerera n'icyaha kibasha kutwiza. Ni ukuvuga ngo ni ukwiyambura igitekerezo bya bindi watekerezaga kera ukiri mu mategeko, ukwiriye kubyiyambura. Kandi kubyiyambura ni ukuye, ntabwo wabyiyambura utabanje guhishurirwa ubutumwa bwiza, nibwo butuma ibyo ubitesha agaciro. Pawulo yandika yaravuze ngo nabambanwe na Kristo. Ni iki cyabambwe cya Pawulo? Ni igitekerezo kibi cya Pawulo cyabambwe, ariko Pawulo warahari uko yakabaye. Noneho rero ubwo tukiyambura gute? Kukiyambura ni ugutekereza, ni ukumenya. Uyu yaranditse 11, iyo usomye usanga yaranditse aravuga ngo kwizera ni ukumenya. Kumenya 11 Abaheburayo, kwizera ni ukumenya. Kumenya iki? Ibyiringirwa. Tito sinibuka igice n'umurongo, aravuga ngo niringiye kuzahabwa ubugingo buhoraho. Kwiringira, ibyiringiro. Ibyiringirwa ni Kristo, niwe byiringiro by'ubwiza, niwe byiringiro bidakoza isoni. Noneho iyo rero umenye, nibwo uba ibyishimo byamushyizwe imbere. Ibyishimo byamushyizwe imbere ni ibi. Tujya tubona abakinnyi bakina finale, hari abateretse igikombe. Icyo gikombe riba ari ishiraniro. Ni ukuvuga ngo buri mukinnyi wese akina avuga ati igikombe giteretse hariya tu. Noneho Yesu nawe yarwanye n'umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe hehe? Ariko Imana nayo ni indekirisi. Imana yafashe ibyishimo ibishyira hari imbere tu. Ati ngaho umusaraba nguriya n'ibyishimo ngibiri imbere. Ati ngaho umusaraba nguyu n'ibyishimo ngibiri, ngaho hitamo. Yesu yemeye guhitamo umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe hehe? Imbere. Kandi ibyo byishimo byamushyizwe imbere ni ibi. Ni wowe wicaye ahangaha, niba ubyizera kandi niba ubyemera. Haleluya. Amen. Ibyo byishimo byamushyizwe imbere ni njyewe, ni wowe. Byamushyizwe hehe? Imbere. Byamushyizwe imbere. Kandi ibyo byishimo byamushyizwe imbere ntabwo ari ibintu
bishobora kwangirika. Ahubwo Imana yafata Yesu koko namwe uko muzi ikamushyira imbere ibintu bizangirika. Ntabwo bishoboka ko Imana yahereza Yesu ibintu byangirika. Haleluya. Ntibishoboka. Yamushyize imbere ibintu bidashobora kwangirika. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo yaranabihamije, aravuga ngo itorero ryanjye ryubatse ku rutare, ngo n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora. Urumva ubudahangarwa itorero rifite, n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora. Ibi ni byo tuvuga hirya no hino, ugasanga baradutera amabuye ngo bariya barasaze ngo barigisha abantu gukora ibyaha. Ariko se koko mu by'ukuri niba ibyanditswe byera ari byo twizeye nabo akaba ari byo bemera, ni ukubera ibyo kuki batabyemera neza? Uragira uti ko Bibiliya ivuga ngo itorero ryanjye ryubatse urutare n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora, wowe ukavuga ko urebye nabi Satani yakwangiza. Ubwo koko urumva ibyo wizera ubizi ubu? Kuvuga ko Satani yakwangiza ibyo wizera ntabwo urakabimenya. Twebwe rero twizera ko amarembo y'ikuzimu naho yazikuka. Hari abanyamaguru bigira ngo Antikristo, amadini arabyigisha ngo Antikristo ngo n'umuhanuzi w'iki ngo n'ibiki ngo n'umuhanuzi w'ibinyoma ngo nande wundira ngo ni batatu Bibiliya ivuga. Antikristo, umuhanuzi w'ibinyoma, ayo niyo marembo y'ikuzimu. Ngewe ntabwo ashobora kunshobora. Ayo ngayo niyo marembo y'ikuzimu. Kabane nubwo bakorera mu myuka mibi batanagaragara, ariko ntibashobora kuko nubatswe hehe? Urutare. Kandi urwo rutare ninde? Ni Kristo. Yesu adushoboze gukomeza kumenya aya magambo. Icyaha rero ni igitekerezo. Iyo umenye ibi ngibi nibwo wawiyambuye icyaha, ukaba wambaye ubwiza bw'Imana. Uwo yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita no ku isoni zawo, ntiyita ku isoni zawo. Ubundi Bibiliya ni umwuka, kandi no kuyimenya nabyo n'undi mwuka. Ko Pawulo yaravuze ngo ibyanditswe ngo iby'umwuka bisobanuzwa iby'umwuka bindi. Abandi nabo bakavuga ngo wa mwuka muvuga indimi ngo ni usobanura ibyanditswe. No, ntabwo mwuka abantu b'abanyedini bafite si usobanura iby'umwuka. Ahubwo impamvu havuga ngo iby'umwuka bisobanurwa n'iby'umwuka bindi, ni ukuvuga ngo ababaye umwuka barondora ibyanditswe. Ababaye umwuka ni bande? Ni itorero. Iby'umwuka bisobanurwa n'iby'umwuka bindi. Ni ukuvuga ngo abavutse ubwa kabiri nibo babasha gusobanura ibyanditswe, kuko ni ijambo rya Se. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, iyo mvuze ziranyumva, nazo kandi iyo zitatse ndazumva. Bafitanye komunikasiyo, ni ibintu bihura. Ni umwuka uhura n'undi mwuka. Ni iby'umwuka rero bisobanurwa iby'umwuka bindi. Ntabwo uriya mwuka abantu bafite w'indimi n'ibiki ngo rabasaka n'ibiki byose batondeka, ntabwo biri ari byo bivuga. None se iyo ubwiye umuntu avuga arabasaka ukamubwira urupfu rwa Yesu ntarwumve, kandi avuga arabasaka aravuga arabasaka, ariko wamubwira urupfu rwa Yesu ntarwumve. Ariko koko ubu tuzagire ahubwo niba ushaka kubasaka. Urupfu rwa Yesu ntarwumva, ariko akavuga arabasaka. kandi kude time niyanse reveni kude barabivuga ngo reveni kude ngo aranyerera menitasi, ngo aranyerera menitasi. Nawe umbwire nawe koko Imana niyo koko ikorera muri abo bantu.
ibi rero twabibayemo kenshi dusenga amasengesho mu bihuru n'ishyamba, twarabaye inyeshyamba tuzivuga. Umuntu akashambura hari ibintu nawe ukajya mu mwuka nawe ukajya kubisobanura ugatondo ukavuga. Rabando utazi urupfu rwa Yesu. Ibi nabitesheje agaciro majije kumenya urupfu neza rwa Yesu ndusobanukiwe, nibwo nabitesheje agaciro menya ko imyuka ikorera mu bantu atari umwuka w'Imana, ahubwo ari ibintu sinzi niba ari ikidini cyabinjije mwumbaza n'uruhererekane rw'idini. Umwe arapfa akabisigira undi nawe agapfa akabisigira undi. Ni ukuvuga ngo ibi bintu by'amategeko abantu babyizera barabigira bakabisigira abana babo, abana babo bakabisigira abandi. Ni uruhererekane rw'amategeko kuzageza Yesu agarutse. Birongera bavuga muri ati Imana iragutabara iguhaye inzu. Habe no kuvuga iby'urupfu rwa Yesu, ikintu cyantangaje cyanambabaje ni ukuntu navuze iwacu urupfu rwa Yesu. Umudiyakoni ararakara mureba neza, niba abadayimoni barakaza abantu, ararakara pe, ararakara mureba, abura amahoro, arasohoka ajya hanze, aragaruka aricara, arongera arasohoka, abura. Yarangije agiye kundega ku barimu bari bicaye aho ngaho, kandi narabivuze bavuga mu ndimi, bavuga mu ndimi. Naravuze ni mu by'ukuri ubu kweri banki yabikubikiye amafaranga, ukiguhangayika ngo banyirambikiye ngo abajura barayiba. Niba ibyo birayireba, ibyo bireba ntabwo ari ibyo bireba, niba yibiradiha tu. Bivuze abarimu baratangara bararyoherwa. Nyuma yaho uwo mudeko ntabwo akoze ibyo bintu, mwabangiye yafashwe na bya bintu byararangiye. Arangije kubabwira bahise bansubira bati bya bintu bavuze waruvanye. Nyuma yaho naratekereje ariko ibi bintu byabakoreragamo mvuga ni umwuka w'Imana n'abadayimoni. Ni ko bari banezerewe, bari banejejwe n'abadayimoni. Niba ubundi bafite n'umwuka urondora, kuki batandondoreye nkihagazaho bakarindira ko nangiza kwigisha bakabona kubwirana ngo uyu muntu yafashwe na bya bintu? Kubivuga gutyo ntabwo ari kwishima hejuru y'abataramenya ubutumwa bwiza, ahubwo ni ukugira ngo niba bishoboka Imana nabo ibagenderere, nabo babashe guhishurirwa. Iyo tubivuze tuba dufite agahinda ka bene wacu batari bahishurirwa ubutumwa bwiza. Nari mfite inshuti nyinshi z'abanyamasengesho, mfite inshuti nyinshi z'abaririmbyi, mfite inshuti nyinshi z'abavugabutumwa, ariko ndababara iyo numvishe ko batari bahishurirwa ubutumwa. Sinshimishwa n'uko bari muri biriya, mbabazwa n'uko batari bahishurirwa ubutumwa bwiza. Ariko ikimbabaza kiba kibabaje n'Imana, buriya nayo hari uko izabagenza. Haleluya. Yesu abaha umugisha. Gusa twahawe Yesu twebwe, igikombe yaragikiniye, ubu twebwe turi mu byo Yesu yagize ate yakoze. Ni ukuvuga ngo niba yaratsindiye igikombe, akaba ari twebwe yatsindiye. Njyewe ndaryama niziguye ntikanga ikibi, nta kibi nikanga ngewe, nikanga iki, ntacyo nzikanga. Uraryama kandi wafashe kugezera, uri kuririmba intsinzi kandi uraryama. Ubu ndaryamye ndaruhutse nubwo mubona mpagaze. Amina. Ndaruhutse rwose, ubu nguwe neza, farasa no kurabangura ndaryoshye. Ubu turaryoshye muri Yesu, nta nitwikanga ibintu. Ntabwo twikanga, turanezerewe. Hari umuntu duhuriye hepfo ngaha
ubwo nshaka ndamubwira arambaza ati tugiye gutera tugiye Gisozi ubwo yarazi ko ngo ngiye muri ADP ntabwo njya ku Gisozi njya ku Gisozi ngiye muri hoteli basambaniramo banyweramo amayoga niho se urusengero ruri aheza mbwira ugiye kwandamaye niho ngiye rwose ati shati uriya mugabo naramwumvishije n'ubu turimo turigishwa turimo turaganira ubutumwa bwiza bw'umunezero ngo ntibavuze se ntabwo badufungira niyo kandi badufungira ubutumwa bwiza se burafunga rwose si igitangaza ko naha baza bakadusohora amanga ariko ubutumwa bwiza ntibubohwa ntabwo n'iminyururu ni isoko ushobora kuzibira ahangaha igapfungukira hariya wayizibira ikongera igapfungukira wayizibira muri ubu kuti ikongera igacari ibintu utapfa gushobora maze na Satani yibwiraga ko ngo azazibira umwami Yesu ngo azamuzibira ye aca umugabo bita Herode maze ngo yica abana b'abahungu arabarangiza ngo azi ko ngo amurangije kandi ariko abantu uziki ibitekerezo byabo n'iteka bitandukana n'ibitekerezo by'Imana ntaho byahuri abandi nabo bibwira ko ngo azaza ngo bari barateguye ngo n'intebe ngo azicaraho yicira mu kiraro cy'inzu ibintu dufite ntabwo bibohwa nta nubwo bitangirwa ntibikumirwa kuko biri muri twebwe ubuze watangira ikiri muri njye wagikumirwa wanze ko tuza hano ngo duterane ngo najya mu nzu y'iwanjye nkajya niterera hejuru ndashimira umwami Yesu ndashimira umwami Yesu ukajya wibwira uriya muntu ashimira umwami Yesu atagiye mu rusengero umugore we aramutse ambwira ngo ndateranira koko numva koko ariko abantu koko mutari mwashimira umwami Yesu niwanda tukigira kwanda bajya mu byo Kwanda majye musinaje kwanda majye mwarapangiwe kwanda majye twarapangiwe twapangiwe tuvuga Bibiliya ntiduhusha dufite Bibiliya kandi ni ukuri Pastor asomye ijambo aravuga ngo uhamye ibyo ubikomeyeho nanjye ubu mbikomeyeho kandi ntiwabinyaga impamvu mbikomeyeho ngiyi ni uko inshuti zanjye zose ubwo nyine none se hari n'izari kungirira umumaro ariko ndavuze ngereka da ubutumwa bwiza ntibwahura n'ibyo bintu byo kubirirwa niba mushaka kumpa amafaranga n'ubutumwa bwiza ntabwo byahurira niba mushaka ahandi batisuza umwana we napfuza azashyingurwa nande wowe se ngo numva ko ibyo ni iby'abantu murimo muvuga iby'abantu abantu bavuganisha iby'abantu muzashyingurwa nande uzashyingurwa n'uwashyinguye Yesu uwashyinguye Yesu niwe uzashyingurwa niyo mpamvu Imana ishaka kudukura ku by'abantu ibyo abantu batekereza ibyo bibwira ntabwo Imana impamvu idukirisha ubupfu bw'ibibwirizwa kandi ubwo butandukanye n'ibyo abantu bibwira batekereza mu mitima yabo reka turekere aho ngaho Imana wo mugisha ntabwo atwara Haleluya. Nyiragira intama za leta cyangwa se nyiragira imyitwarire ubundi nkariyo yazaga cyangwa igihe nayo icakira najyaga mvumbuka uyu mugabo rero sinzi ko yamvumbutse arantanga ariko ubundi naravumbukaga nararagiraga akazi kavamo icyo kibazo narazizanye wazihaga ubwatsi akikamira we gusa nicyo kibazo mbese ariko
ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ndanezerewe rwose kugera hano ahantu Imana ishimwe cyane kaniye gutinda wenda na Gadi n'ibishyugunga. Reka turebe mu bami ba kabiri ibice 7. Abami ba kabiri ibice 7 urupapuro rwa 358 aravuga ngo umurongo wa mbere Elisa ahanura yuko bagiye gukira. Elisa aravuga ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka avuze ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu y'ingezi zizagurwa shekeli 1 kandi indengo 2 za sayiri nazo zizagurwa shekeli 1. Ariko umutware umwami yegamira agasubiza uwo muntu w'Imana ati mbese naho Uwiteka yakingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo byabaho? Aramusubiza ati uzabirebesha amaso ariko zizabijyaho. Noneho turebe Yohana ibice 5 aho tuvuye ni ku irembo ry'i Samariya. Noneho turebe bugufi bw'irembo tujye mu bice 5 bugufi bw'irembo ry'intama. Hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda nuko Yesu ajya i Yerusalemu. Ibice 5 bya Yohana umurongo wa mbere. Hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda nuko Yesu ajya i Yerusalemu. Kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hari n'ikidendezi mu Heburayo cyitwa Betesida cyariho amabaraza 5. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse bari bategereje ko amazi yihinduriza, kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose. Noneho tujye ku irembo ryitwa ryiza. Mu byakozwe n'intumwa ibice 3. Byakozwe n'intumwa ibice 3 tuvuye bugufi bw'irembo ry'intama. Noneho tugeze ku irembo ryitwa ryiza, kandi ni ku rusengero. Nuko Petero na Yohana umurongo wa mbere ibice 3 byakozwe n'umurongo wa mbere. Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga aricyo saa 9. Hariho umuntu wavutse aremaye ibirenge, yarahekwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero rwitwa ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. Abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero arabasaba ngo bamuhe. Petero na Yohana baramutumbira. Petero aramubwira ati uturebe. Amin. Hari ibindi rimwe turi burangirize. Abatanzi bitwaje Munyaneza naragiriraga nyine mu itorero rya Pentekote ADPR. Aho niho naragiriraga intama za Revera. Ariko uyu munsi ndi kuragira intama zo mu bwoko bwa Isiraheli. Ko Dawidi yabwiye Sawuli ati nkiragira intama za data. Nkiragira intama za data, idubu iyo yazaga narayisimbukiraga nkayicakira. Intare yaza nayo nkayivutagura. Haleluya. Sahanyiriza nk'umugabo. Noneho rero ubwo nkaragirira nyine aho ngaho. Nuko nyine Rivera rimwe arambwira ngo njye ku rugamba ibyo kwambara, ndamubwira ngo ibyo simbimenyereye. Ibyo baduhaga za rekomandasiyo n'ibindi. Haleluya. Intama z'ubwoko bwa Isiraheli ziri ahantu hose. Itorero rya Kristo riri ahantu hose, mu moko yose, mu mahanga yose, mu ndimi zose. Noneho ubwo rero nanjye nsoma ijambo rivuze ngo
Elisa ahanura yuko bagiye gukira. Iki gihe hari harateye inzara mbi cyane muri Samariya kubera umwami witwaga Benihadadi, umwami w'ingabo za Siriya. Ubwo Benihadadi ateranya ingabo ze zose, atera Samariya arayigota, ngo hatera inzara mbi cyane, indogobe bagenderagaho zibaheka barazirya. Noneho ngo bazirangije basigara bagura n'igihanga cy'indogobe ibice by'ifeza 80. Noneho n'inuma za zindi nziza ziba hariya mu Baswahili mu Biryogo z'imyeru zo korora nazo barazirya. Ngo basigara bagura agakombe kamwe k'amahurunguru y'inuma ibice by'ifeza 5. Hatera inzara mbi cyane nk'iyari nyiciye hariya hirya irembo hariya nyine ryitwa Ryiza ni Temple Celebration Center. Insengero nziza ni heza zirahari nyine hano hirya ahangaha ni irembo ryitwa Ryiza, ariko nyine nari ndemaye ibirenge n'uguhekwa n'abahetsi, bakaza bakagushyira ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza, ugasigara usabiriza ngo mwansengere. Amen. Habera muraryoshye. Naje muri bisi ndenge cyapa ndari kuviraho nafashijwe nyine mu rusengero nyine mu rusengero narwo ndarurangirizaho. Noneho rero Elisa aravuga ngo noneho rero ibi byo kugura igihanga cy'indogobe birarangiye n'agakondwe k'amahurunguru y'inuma birarangiye, kuko umwami yari ari kumuhiga avuga ati Elisa mumunyereke mwene Shafati ninamuca igihanga Imana zibimore bikabije. Elisa barahagurutse, nibwo yahise ateranya amateraniro cyangwa se nibwo yahise ahanura aravuga ngo ejo bw'iki irembo ry'Isamariya indengo y'utwinge zizagurwa shekeri 1, indengo 2 za sayiri zigurwa shekeri 1. Ariko ni ukugura ntabwo ari kubuntu, ni ukugura. Kandi aho ngaho gutabarwa nyine kwacaga mu buhanuzi irembo ry'Isamariya. Ni ubuhanuzi Elisa adahagurutse ngo ahanure ntacyo bafataga. Arahanura rero ati irembo ry'Isamariya indengo y'utwinge zizagurwa shekeri 1, indengo 2 za sayiri zizagurwa shekeri 1. Ariko ni ukugura. Umugabo rero utizera aravuga ati naho Imana yakingura amadirishya y'ijuru ibyo byabaho. Elisa aramusubiza ngo uzabirebesha amaso ariko ntuzabiryaho. Haleluya, amen. Hariya dusomye bugufi bw'irembo ry'intama, ubutabazi bwaho byari par chance. Ni ukuvuga ngo umarayika atamanukaga, babaga bari aho ngaho bategereje. Abakobwa b'imyaka 40 abantu basaziye aho ngaho bose bategereje mbese umarayika yahindura ibintu. Cyakoze harabo no gutangurana, hari bari kuvugana ngo uzatanga undi gutabarwa ngo azibuka abandi. Ko byari ugutangurana ubutabikiyemo mbere, akaba ari we mbese wakira. Aho ni bugufi bw'irembo ry'iki ry'intama. Aho ni bugufi bw'irembo ry'intama. Yes. Noneho kandi ngo hari abanyunyutse, impumyi, ibirema, abacumbagira, mbese abantu b'amoko yose, abarwayi. Kandi ngo utanze mundi niwe wakiraga indwara iyo ari yo yose. Mu bice 10 rero n'umurongo wa 7 bya Yohana ntabwo twasomye, Yesu abariyizi
ariko aho ngaho hari umugabo yahasanze umaze imyaka 38 ariyizira ahita amubwira ati wowe ikorera ingobyi yawe wigende ntujye mu mazi abandi bavagamo batose ibisubizo byabo bakabyibazaho ariko n'icyo cya Yesu nacyo bakibajije ariko si cyane babonye ko ari sipesho cyari cyihariye ubwo Yesu ariyizira abwira ati korera ingobyi yawe wigende mu bice 10 bya Yohana umurongo wa 7 Yesu aravuga ngo ningereye mu izina haleluya ati umuntu niyinjira muri azakizwa kandi azabona urwuri kandi azide uriya ntabwo rwose bivuze neza bari bavuga ngo niyo amakoti mena amatasi mena amatasi noneho abandi ngo ni give la tembo give la freshete nuko rero Yesu ariyizira akavuga ati nige muri ye azakizwa kandi azabona urwuri kandi azinjira asohoke totali haleluya noneho rero soza tujye mu itangiriro turebe amagambo itangiriro ibice 28 n'umurongo wawo 17 mbere kuwa 16 28 itangiro 16 Yakobo arakanguka aravuga ati nukuri Uwiteka ari aha hantu nanjye nari ntabizi aratinya aravuga ati erega aha hantu hateye ubwoba aha hantu nta kindi ni inzu y'Imana aha niho rembo ry'ijuru haleluya amina aho niho rembo yavuye Berisheba yerekeye Harani izuba rimurengeraho ngo nuko araharara buraki atoragura amabuye atoragira ibuye mu mabuye yaho ngaho nyine Harani ngo araritora amaze kuritora nyine araryama ndetse ngo aryama aryisegura amen amen yumva ari wenyine dese imbuzi ibyo hatarimo ijambo noneho aravuga ngo amen arafata ibuye mu mabuye yaho ngaho aravuga ati rwose sindi bujye kurara runaka muri hoteli cyangwa yifatira ibuye araryisegura amaze kuryisegura ngo ararota urwego ruvuye hasi rukagera hejuru kandi ngo Uwiteka yarahagaze hejuru yabo urwego hejuru yabo akimara kurota ngo Uwiteka aramubwira ati Yakobo iki gihugu uryamyeho vuga neza iki gihugu uryamyeho nzakiguhawe n'urubyaro rwawe amen Uwiteka aramubwira ati iki gihugu uryamyeho nzakiguhawe n'urubyaro rwawe kandi aramubwira ngo sinzagusiga ntarakora ibyo nkubwiye ubwo nzabana nawe nzakurindira aho uzajya hose kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye kandi iryo ni itorero ntarakora ibyo nkubwiye Yakobo ngo akangutse aravuga ati aha hantu hari Imana naraye mu irembo ry'ijuru naraye ati aha hantu hari iki hari Imana ati kandi aha hantu niho rembo ry'iki ry'ijuru kandi Imana nayo iti ndahaguhaye
kandi Imana iti ndanahaguhaye we n'urubyaro rwawe rwose. Yes. Kandi Yesu yaravuze ngo umuntu nagera ku irembo, mu gatabo k'umugenzi umukristo aragenda agera ku irembo ngo rirasukirwaho ryo muri iyi nzu, ariko ngo hari abandi bari buririye ahandi, ariko we ngo yari yararinyuzeho. Kandi iryo rembo niho umuntu agera akabwirwa ngo nukomanga urakingurira. Amen. Ku irembo nta wazi iwawe atanyuze ku irembo, kandi nta winjira iwawe atabanje gukomanga. Umuntu rero iyo ageze mu irembo ry'ijuru nta kindi, umurinzi aramwugururira ngo nuko intama nyine zikinjira. Mu gatabo k'umugenzi nuzakabona uzagasome, uzabona ukuntu umukristo yageze ku irembo ry'ijuru. Akigerayo ngo azana urwandiko rw'agatanga ka mbere, ararutanga, nuko bamubwira bati ishyanga rikiranuka ni ryinshi. Ako kanya rero nta bwenge nawe azagenda, nta rwandiko ageze ku irembo ry'ijuru rw'agatanga ka mbere, ngo arambwira ati uravaho ukajya, ati nzava mu mudugudu wa Rimbukiro ndajya ku musozi Siyoni gushimirwayo. Yes, niko yavuze. Nuko barambwira ngo mujugunye hanze ngo nabo bazaririra bakahekenyera. Amen. Irembo ry'ijuru rero, aho hantu hari Imana, kandi Yesu niwe rembo ry'ijuru. Uwinjiye mu irembo azabona urwuri, azinjira kandi asohoke. Imana. Amen.